understand this pain except my creator. Kandi mpamagaye amasaha Jisi se kandi kanyibutse Halo? Ariko ihangane n'uyimenya pe n'ubundi barababaye urihangana sacrifice cannot save them from sin. Ngo wihangane mu bintu ndabizi neza ko bikubabaza ariko wihangane rwose wihangane. No nibishoboka. Kubera iki umutima wanjye wusendereje muri nimba itagirangira ko umukobwa w'inzozi zanjye uramutwaye koko. What a bitter grief that tears my soul apart. Oh God, stay and protect this innocent one. I hore misigaro mwana wa mama uitekaza guhorere. Kubera iwanyu banyaga mama yarambujije gukina nyina kubera iwanyu muri abakene. Bisiga idukura tuzabana misigaro mwana wa mama wiriranje kubera iki nabyiza wigeze ndemera muri ubu buzima bwanjye kukumanda nakagahinda ntabwo nashobora kubana nako uburibwe ngiye kugushyira iherezo mana. Abantu nabonye basa kuriya baje hano nabahe abaye babonye basa hari abantu nabonye mu rugo mu gitondo mbyutse ko nabona basaga bate ni babe nyine urafuka Kamusi na Frank ntago mbazi uko bitwa bariya bihorere byaba nzaba mbikubwira rega ntabwo kano kanyavuye ku ishuri ntabwo wamenya imipango yanjye yose nise ko ari babi buriya tuzatura ku masane baririho yego ubwo narwo mwana yaje we agiye gusaba igitabo n'ukovuye ku ishuri cyo ngiye neza saba mubwira ibyacu cyangwa bwana amugenda bituma abantu basa nabi. Ako Sando iki wandushiwe ako si maze igihe gusaba kutuganira ubwari wamubare by'ubucuti ntagatsinda uburyo bumwe tuganira iki se wamubare by'ubucuti kukamana tukaganira ko nshaka tuganira kumana ubundi nkawe mbabarira mushiki ubundi kuki utapfuye ngo bigire inzira kwirirwa udutesha umutwe hano mu rugo ako Sando wamubare by'ubucuti ukamana byibuze niyo yaba ari imiti bitwaganira nane mbwira okay egera ko wenyegera Nuko wenda nari maze furaha ariko ntibisanzwe buriya kenshi yarigenda twaganira ariko ndabizi neza ko igihe umunsi umwe nugera umuhengeri nutuza uzamenyerwa na gutinda ariko ngo mutinda rutariye niko bavuze muhengeri igihe nikimara kukwigisha ntuzarizwe n'intimba yanjye asemana kuba unega iminsi njyewe ubona ndi ku rwego rwawe rumwe nawe ndi ku rwego rumwe nawe ku buryo ntega iminsi bigezaho akanyendaro akapfubye nawe koko ubuse mama wanjye numubona si tumeze neza kuki se mama wawe yapfuye iwanjye agasigara ariko urimo urigereranya nanjye nta n'isoni nanjye ntabwo ari ibintu by'imfubyi
erega iyi si ibitse amavanga menshi mwana wa mama. Ushatse kuvuga iki hagati aho? Njye nakubwiye mu magambo make, nakubwiye ngo umuhengeri imyitozo ukamenya ukuri. Imigani yawe urasa ku ntego ikintu nkumagariye. Nafite byinshi ndahamagariye bwari bimwe muri ubu buzima wacyubwira mu murabyibuza kakiramo imiyaga. Reba umurambi ndabyuka nkafura nkakora ibiki. Wari wabona iki se? Wari wabona iki? Ugira n'amahirwe urarya urakaraba, ahubwo mama wanjye n'umwana mwiza, ubu ni njyewe ari urugo rwanjye. Ugeze no ku rwego rwo kumfurisha amakariso yawe. Mama wanjye ahubwo se ko ejo nzajya mu kibada nibwo uzabimenya neza. Urumva? Nashaka gusaba nta kibazo, wowe shaka uzapfa urindushye. Amegura nibuka imigozi yahise buri muntu urinyibutse. Ndabagiye koko. Umutima wanjye wasigaranye irungu. Ariko se ni ikihe kibazo rero? Ejo ntitwaganiriye mwana wanjye, ejo ntitwavuganye. Ni iki kikurishije wabajwe n'iki kibonye? Mbwira ikintu kikubabaje. Ejo twaraganiriye, ntereka ko nta kibazo kiriho, tugomba kubaho kandi ukabaho neza. Ubaye iki Karame? Ngambereza impamvu eshatu zonyine, nizihe mpamvu eshatu wambereza mfite zo kuba muri ubu buzima bwo? Usibye guhora ubuzima nibuka ibikomere by'ahahise, imigozi yahise. Biriya bikomere mwana wanjye bizarangira. Kuki utanyumva ko tuba twaganiriye uko bikwiye? Biba bigenze bite koko bisiga? Wajya ureka kuntera agahinda mwana wanjye. Urashaka ko nkora iki kibondo? Karame. Ngira ngo nakize ibikomere by'ahahise. Nicaye nyerera. Sinzi impamvu njya nibuka nyine. Isigara rero sha mwana wanjye, uranyumva neza? Ndashaka kukubwira ko kwirengagiza ibi bibazo byakubasa umutima, ariko kunesha kwawe, ariko kuba umugabo, ari nabyo binyereka ko kwakunyiza naho bizaturuka. Ariko mu gihe nikubwira gutya ntubyumve, mwana wanjye ntabwo bizakunda. Ihangane ndakwiyize kibondo. Ibintu bireke Karame. Ni iki urashaka kumureka? Kubera iki meze nk'ikivume muri iyi si koko? Ntabwo uri ikivume, niko byiyumvisha ariko ntabwo uri ikivume. Nta cyiza njya nkora n'abantu bose nkunda iteka ryose. Ntabwo njya mbere ku rukundo, uba usanga bahora bambona nk'iryari. Misiga abo bantu wabihoreye ukumva ibyo nkubwira jyewe nka nyoko wanyu. Sinjye wagusigaranye, sinjye ugufite kibondo. Oya Misiga ntukajya untera agahinda, none se ubu nanjye urashaka kumbabaza? Mbwira ko ushaka kumbabaza Misiga. Uri ushaka kumbabaza mwana wanjye? No kugira inama zishoboka. Ikigoryi iki nshobora kwemera nkajya kure y'umuyabo nkunda. Umwanzi agashyira umupaka. Uyu mwana rero ujye uri hagati y'urukundo rwanjye na hagati y'amaraso yanjye. Ubu se Misiga mbabara mbwira ikintu ushaka ko ngomba kugukorera. Ndiho nka nyoko wanyu uri hafi. Abandi bihorere, reba njyewe mwana wanjye. Kira ubuzima hamwe, reba njyewe kibondo. Misiga mbabarira, reba njyewe ndakwinginze. Abandi bihorere, reba njyewe ni njyewe turi kumwe. Cyane ukuri kw'Imana nanjye ngiye kubwira wa mwana w'umushiro wa Misiga wagiye hanze ntabwo nibuka. Nda yarapfuye mana. Yacishe ni kera. Numbwiye Misiga rusarabizi basi. Mwana wanjye nakubwiye ko kwihangana kwawe ariko kunesha, sibyo? None ugiye kunkoza isoni. Ibi ngibi ubishakira iki? Ko nzakuba hafi iteka ryose kuri buri kimwe cyose. Ni iki kibondo? Humura uri hafi turi kumwe. Ntagira ngo umutima wanjye warakize ariko. Ariko mana, Misiga warutse kumbabaza. None se wari ufite gahunda yo kumbabaza koko mwana wa? Njyewe mbona ndi nyoko wanyu wakuzengereje ukwirukansa imisozi yose. Turi kumwe kibondo, turi kumwe humura sheri wanjye. Uriya mwana afite agahinda cyane, bakomeje bamwishimira byinshi ariko noneho humura turi kumwe, ngenzi uri hafi sheri wanjye.
umuhungu mwiza afite ceceka. Imana yaradutereranye imfubyi. Oya ntabwo dutereranye, Imana iri hafi y'imfubyi n'abapfakazi n'indushyi zose. Imana izabaye. Umunyarwanda nishe umwana we, Imana izabaye. Kuki utumva ko turi kumwe? Yewe turi kumwe kibondo. Turi kumwe ceceka. Turi kumwe humura. Mutima wanjye wuzuyemo Imana. Ntacyo mfite cyo kuvuga. Ariko se nk'ubu uyu mwana koko nk'ubu ashaka ko nzakora misiga. Urashaka ko mbabaza nanjye ndi uko ngaruko. Wambabariye mwana. Mbabarira ibihangano. Byuka humura ndahari ku bwawe, bwo ku bwawe yewe. Nta kibazo turi urumva abandi bose bibura. Haguruka wicare wimbabaza na nyoko wanyu. Mbabarira. Ubuhanzi bwawe karani. Nta muntu n'umwe wabasha kumvuga. Njyewe turi kumwe. Njyewe ndahari. Abandi bihorere, njyewe ndahari ku kibondo. Njye ndahari humura. Sibyo? Turi kumwe karama. Ngiye kuryama ndumva nani. Urashaka kujya kwiryamira unaniwe? Ngaho haguruka kugera ujye kwiryamira. Ndi bumamagare n'umwitabe. Oya ntawe nitabe. Ntabwo tujye kwiryamira. Hari umuntu nabonye wanyandikiye WhatsApp ambwira ngo mwariganye ngo ni sister mwiganye. Namubonye anyandikira kuri WhatsApp kandi nabonye nimero ariyo hanze. Ngo rero petit frère yakirimo umugira inama mwana wa mama. Uzi uburyo ababyeyi batureze. Baduhaye uburere bwiza. Ndashaka kugira ngo tuzatatira nyine tubu ntabwo nshaka ubwo burere bw'ababyeyi baduhaye. Ko tuzabutatira. Ibyo byano ubona nyine bikwandikira ku mbuga nkoranyambaga nta nubwo ubuzi ikibizana. Rero ikintu nshaka kugira gusigasira uburere bw'ababyeyi baduhaye. Nabonye kimbwira ngo mwariganye ariko nabonye ari cyiza kiracyane. Kandi ra nimero nabonye ariyo hanze. Kandi ni kwereka urebe. Iki cyane sha. Bishoboka bite se? Njye ntabwo mbyumva kabisa. Uyu mudada ejo bundi Regis ne yanyuze hano nijoro ambwira ko yapfuye. Oya uze kubaza neza wasanga atari we kabisa. Yanyandikiye bane. Wasanga ari undi mwana ahubwo twiganye wakomeje gukurekeraho profile ye. Nahise akaba ari wanyandikiye. Kuko Regis ejo bundi yanyuze hano ambwira ko uyu mwana yapfuye kabisa. Umwana yitabye Imana. Umva ntabwo ari we rwose ubwo uze kubaza neza ejo bundi Regis yanyuze hano rwose. Nanjye ntabwo aba ari iteka ryose uko nicaye yiburiye nshiduka nyine nagiye ku bitekerezo ariko nyine ntabwo ujya umbabarira nyine ntabwo ibikomere byanjye byahita bikira neza. Mwana wanjye rero ntabwo ibikomere kuko byahita bikira nonaha sibyo, ariko naho ibikomere bitakira nonaha umva ko nakubwiye ko muri hafi igihe cyose utagomba guhangayika, utagomba kwibaza byinshi. Ese nkubaze bisiga ubu ntabwo uzi ko kuba umugabo biharanirwa? Ubu se izanzozi zose wagiye umbwira urabona uzazigeraho ukibayeho muri ubu buzima? Ubuzima ko ngira ngo buvemo ubureke ubwihorere utangire ubundi buzima bushyashya. Mwana wanjye urashaka ko nkukorera iki? Mbwira tuganire nk'umwana wanjye. Umubyeyi n'umwana baraganira urabizi. Ari iteka ryose hari ibintu ngira ngo ibikomere byanjye byarakize. Sinzi anti umutima wanjye isigaro rero ndakubwire mwana wanjye kugira ngo witwe uwo uriwe cyangwa uzaba uwo uriwe urumva ni uko ugomba kwihangana ukareka gutekereza kure, ukareka kwibaza kure. Erega mwana wanjye ntabwo ari we wenyine ugira ibibazo muri iyi si, ariko abantu bose bagiye bagira ibibazo bakajya gufata umwanya wo kwiheba no kwitekerezaho. Umuntu yaba n'umusazi ku muhanda cyane ko nkuri hafi mwana we. Nubwo wenda nkareba nzari hano rimwe na rimwe ngakubwira ibyo mu Regis yaburiye ibyinshi narabihisha. Birumvikana. Urabizi ko
kuva na kera wajya gukunda kumbwira ngo njye mpisha mu nda. ko bigenda gutya. Ariko hari igihe nshiduka nyine byaje gutya, sinzi niba ari ihungabana niba ari iki, ariko Imana yangiritse. Uzi ndicara ngatangira gutsindwa bya bindi muri gereza, maze nibaza mvuga nti nzavamo hano gute koko? Umuryango ushaka kugira ngo unyereke yuko turi ese ma anti, kubera iki iteka ryose ari we muntu mu muryango wose uhora ungirira inyuma? Ibyo bintu rero binyubahire, ntabwo umubaji w'imitima ntabwo yayiringanije mwana we. Ntabwo abantu bose batekereza kimwe. Uyu afite uko atekereza, uyu afite uko atekereza, uyu afite uko atekereza. Njye uko ntekereza kumbwira kukwitaho. Mbabarira uharanire kuba umugabo, kandi ko kuri umugabo n'ubundi w'umugabo nk'abandi, kugira ngo uzakunde ugere ku nzozi zawe. Urumva kwihangana kwawe no kurya umutima amenyo. That tears my soul apart. Oh God, stay and protect this innocent one. I hore misigaro mwana wa mama, uitekaza guhorere. Misigaro mwana wa mama, wirirana nje uwo mubabaro wawe, urandiza buri